Yes, yes, no longer he cuts a whole Uri horse of Jungle Konimba Urumukunzi, wa my heart can choose about where Murundi Murguan, the one where the United States, one where Asia, a Europe, aho Uri horse, like a mifuza kugira intangira z'umwaka mwiza cyane ndetse uyu mwaka uzakubere mwiza uzakubere mushya muhire w'imyaka w'ibihumbi 2024 ndagushimye wowe twabanye mu mwaka w'2023 uyu munsi turagarutse muri tuganire show aho tujye kuba tuganira kuri my heart kabisa kuri my heart imwe muri filime navuga yuko zigeza ryoshye imwe muri filime abantu benshi bakomeje kugenda bakunda ndetse bakavuga yuko ariyo filime ya mbere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda iyo filime isohoka buri munsi umwaka wa 2023 yarangije bikora ese 2024 nabwo turaza kuba turangiza tubona filime icaho umunsi ku munsi ibyo bizaterwa nuko muzakomeza kugenda mukunda ino filime ya My Heart kabisa uyu munsi mfite byinshi byo kuba twaganira mu kiganiro cyacu tuganire show aho tugiye kuba tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye ndaza kuba nkubwira kuri Perry ndetse waje kuwamenya ukuri kose hagati ya Navi ndetse na Mark nibyo nshuraza kuba tubivugaho ndaza kuba nkubwira ku byakasha ndetse na Yannick bishobora kuba bigiye kuba bibi ndetse bishobora kuzamo n'ubuyobozi ese biraza kuba bimeze bite byose turaza kugenda tubivugaho ndaza kuba nkubwira kuri Dev na Benita kabisa urukundo rumeze fresh bati uyu gapfizi noneho ntago ya kongera kuba yashwana na Benita turaza kuba tubiganiraho ndaza kuba nkubwira kuri Even na Nina urukundo rumeze neza ariko hari agatotsi kagiye kuba kabyishamo se bimeze bite turaza kuba tubiganiraho ndaza kuba nkubwira kuri Chris kabisa bintu bya Chris naje kubona ibintu bimeze nabi ngira aho ngaho aho mwaje kuba mumenyera Chris ndetse na Yannick bikorwa bakoraga kera bikorwa byo kwica ubu ngubu hari benshi batangiye kuba bacikiriza icyizere Yannick bamwe bati yarahindutse byose tuzaza kugenda tubigarukaho kabisa ariko icyo nabwira nuko Chris ashobora kwica umuntu kabisa uri buze kongera kuba yakunda uriya mukobwa ngira ngo bitangirane narababwiye ko bizarangira bibereye inshuti n'umundi niko bigiye kuba bimeze turaza kuba tubigarukaho byinshi cyane ndaza kuba nkubwira ku bya Nyambo ndetse na Yannick bigiye guhindura isura kirango murabizi yuko ngo bagiye kuba babana ibyumweru bibiri turaza kuba tubiganiraho ndaza kuba nkubwira kuri Natasha kabisa wongeye kuba yavuga ati Yannick ngomba kumubona byanga byakwemera ndetse na se wa Natasha yaje kuba mushyigikira turasa kuba tubiganiraho neza cyane mu kiganiro cyacu tuganira shoko kabisa kiganiro navuga yuko tugenda tuganira tugatanga ibitekerezo byacu ukisanzura ugavuga ewan ndaza kuba nkubwira ku mwana utari wa Dorfe ese uyu mwana n'uyinde ndaza kuba mukwereka byose turaza kugenda tubiganiraho gatanu kandi ngira ngo tugeze muri ka gace kacu katuganisho aho mugenda mugakunda muri benshi aho ngenda mbabaza utubazo kabisa mukagenda mudusubiza atanu kwa tandaza nkuba nkubaza nti ese ubona urukundo rwa Yannick na Nyambo bizagenda gute namara kumenya yuko Yannick ari umuntu mubi ko muzi ikintu Nyambo ari umwana witonda biraza kuba bigenda gute ndagira ngo uzo kutwandikira comment kabisa utubwire se urabona wewe biraza kugenda gute ndaza kuba nkubaza se ubona Suzy cyase mama wa Yannick azageraho akemera agakunda Nyambo kuba nkubaza se ubona ari amaso ya Nyambo bagiye kuba bavuza ubona azakira ese namara gukira urabona ari iki kizakurikiraho ndaza kuba nkubaza se ubona urukundo rwa Even ndetse na Nina ibyarwo bimeze bite ndaza kuba nkubaza ndetse se muri no filime niyihe couple ukunda ndetse ndaza kuba mbabaza nti abantu bakunda couple ya Dev ndetse na Benita ndagira ngo muze kuba mwigaragaza mutubwira ati kabisa Dev ndetse na Benita niyo couple ya mbere muri no filime ya My Heart ndaza kuba nkubaza nti Kopere agiye kubavumbura avumbura Mark
ndetse na Navi urabona biragenda gute arakomezanya na Make esarongera yisubireho yikundire Navi ndagira ngo muze gutanga ibitekerezo byanyu kabisa umwaka wa 2024 kabisa tugende tumeramo fresh cyo nabwira nuko ikintu kimwe ngiye kuba nkubwira nuko nuba utishimye ntuzakora ibintu bishimishije gerageza utume umunsi wawe gerageza wishime uratuma ukora umunsi wawe fresh reka n'umundi duhite twitangira kabisa kuri topic yacu ya mbere aho nakubwiye ni Perry amenye ukuri kose hagati ya Navi ndetse na Mark kira mwamaze kubibona yuko Perry asigaye yibera kwa Mark ndetse ahubwo biranagoye kuba atari yabavumbura kubivumbura kuko ni ibintu byoroshye cyane kuko kuba hari Navi na wagahita hasi bitabirangira Perry ahita amenya ukuri kose ahita amenya yuko ari we yatewe inda na petit frère w'umugabo we kuri ubu ngubu ese uri kwibaza ko mu kanya saa tanu bigiye kuba ari intambara hari kuri Kraman Empire ku benshi yaje kuba nababaza nti se hagati ya Perry na Navi murakeka bigiye kugenda bitangira mu mwenshi mwagiye musubiza ngo agiye kubinambara ndagira ngo umenye ko Navi agiye kubagwaho ndetse byose Perry itabimenya ese biraza kuba bigenda gute nimbura umukunzi wa my heart ndagira ngo uze kuduhaho comment kabisa ndaza kuba nkubwira kubyakasha nubundi ndetse na Yannick byaje kuba bihindura isura gira ngo benshi mwamaze kumenya yuko Yannick ndetse na Chris bahoze ari abantu babi bahoze bicana bahoze bacuruza ibimogi ndetse ngo bakasha yaje kuba abitangira kuko bo babonaga bafite future nziza niko kuvuga ati mwebwe mugende mukorera amafaranga reka njye ngiye muri gereza n'ubundi ntakomeze yenda mwe mufite ababyeyi beza muzafasha yenda nimara kusohoka muri gereza muzamwarakoze cyane biza kurangira aba basore bakatiye kasha ndetse ntibongera no kuba bamusura kugira ngo bigire abantu beza none kuri ubu ngubu kasha yarasohotse ni intambara ndetse kasha yaje kubabwira Yannick ko vuba agiye kumutamaza ndetse akaba yamujyana kuri polisi akavuga yuko byose aribo babikoze atari kasha ari ukubitangira ese urakeka biraza kuba bigenda bite muri no filime gabeza navuga yuko ikomeje kugenda ituryohera ndetse abantu bakunda no filime ya my heart bemeza ko ni nayo filime ya mbere mu gihugu cyacu Rwanda mubyandike muri comment ndetse mutwandikire no mukore kuri like ndetse munakoresha ibintu bigende fresh ndaza kuba nkubwira kuri Dev ndetse na Benita ukundo rumeze neza ndetse yaje kuba mushyira muka ubwo no mama wiwe ndetse aranamushima ariko ka kantu ko kuvuga ati Dev ni gapfizi yes abantu benshi bakivugira ati Dev ko ari gapfizi bra Benita aramushobora cyane ubundi barongera bahite bashwana ndagira ngo abantu bakunda couple ya Benita ndetse na Dev abisa mutwandikiye mutubwiye ati dukunda Dev na Benita turi hano mu Burundi Zambia United States ndagira ngo kabisa unatubwire ubundi ukurikira ino filme ya my heart uri hehe kiganiro tuganire show ugikurikira uherereye hehe ndagira ngo tuze kwiganira kuri Nina ndetse na Eve urukundo rwabo kabisa rumeze fresh gusa nabonye yuko hari umukozi abonye ko ari umukozi kabisa ukorana na ba Eve waje kuba asaba Eve ko basohokana ndetse Eve twabonye yuko yarobyemo ukuntu ese ibi bintu biraza kuba bigenda gute Eve ninjirura mu koze moshya ndetse Nina akabafata si bya bigiye kuba inandaro yo gushwana kwa Eve ndetse na Nina ese mite nanamanukiraho ngira ngo murabizi ko wasese yaje kuba afata video Nina ari kumwe na Eve kandi bari no gusomana no mu kazi nono kandi Yannick yababwiye yuko guhura rimwe bahita abatandukanya ese urakeka namara gushyirira video hanze bizagenda gute yes ni byinshi ariko reka nigire ku bya Nyambo ndetse na Yannick benshi mwamutegereje kabisa kumva ijambo Yannick kumva Nyambo kabisa navuga yuko
navuga yuko benshi muri couple nababwiye muri buze kunyandikira couple kabisa ibakorera muri no filme ya Mahati benshi muraza kuvuga iya Eve iya Yannick ndetse na Nyambo rero ibintu bishobora kuba bigiye guhinduka kuko mwabonye ko bose bahangayitse bavuga ati ese Nyambo nujya kubana na Yannick nagashobora kukutera indasha ngira ngo ni byinshi ariko igihari nuko abasore bahora ari abasore kandi imibiri ni imibiri akikozayo gatoya kwa Yannick icyumweru kimwe hagiye kuba habinambara ngira ngo mugiye kuba mwibonera ibindi bintu bihe kubona Nyambo atwite amaso yatarakira murabyumva gute ndagira ngo mutubwire kuri kano ga topic Nyambo ndetse na Yannick ibyabo ndetse hashobora no kuza makantu ko kumutera inda yenda simbiza ariko icyo nakubwira nuko wakomeza gukurikira ino filme ya My Heart kabisa ukagenda usobanukirwa reka duhite twihuta duhite twigira kuri Natasha kabisa yongeye arasizora ati chaka Yannick ndetse na se arimo arabimufashamo ese urakeka Natasha azatsindira Yannick Iyo ngibyo kabisa ni filime ushobora kubona biduhindutse ukabona Natasha yikundaniye na Yannick reka mpite ningira ku mwana kabisa Dorfe ngo bamuje kuba bamubeshyamo bamukinga ibikarito mu maso ese urakeka ari Bobo ari Yannick cyangwa ari Nina nureba Nina ni inzobe nureba Bobo ni igikara na Yannick ni igikara bo ababyeyi babo ni ibikara ndagira ngo nawe utubwire igitekerezo cyawe ciao tuganire show ni akagaruka ciao men pares